iki gikombe uzagitwara ryari cya shampiyona muri yari ndagitwara muri yari ndagishingiki ndagitwara muri kuko natanze amahirwe sezo ishize ntago nzongera bayapfusha ubusa ubu rero ntago nzongera gutanga amahirwe yo gutera amabuye urebye neza muri yari uzaba ugitwaye ntago nzongera amahirwe yo gutera amabuye ntago nzongera kuyasha yewe nzagitwara muri ariko by the way ndashimira precision ngira ngo turimo turakora Sidike nibaza yuko abakinnyi nshimira n'ubuyobozi abakinnyi baje kare batangira n'umutoza ngira ngo imyitozo precision turimo turakora tumaze gukina match ebyiri match amikal kuwa kandi dushobora gukina n'intare muri weekend ngira ngo tuzajya ihuye tuzajya ihuye muri weekend Simba Azam Kaizer Chiefs ziravugwa cyane birashoboka so urumva rero ya Super Coupe Super Coupe ntago ya Super ya nta nubwo sinza celebrate igikombe Richmond Rampeanse cyangwa tujangwana ntasoni twatsinze gombani yagone mu cyamahoro ura celebrate nabwo se uta celebrate I cannot celebrate the small teams niko yamwe na celebrate kuri Azam na Pyramid ndongera gucelebrate kuri gombani yagone ntago nzojya gucelebrate ibihe byiza nshuti mukunzi wa ibyegeranyo impaya wowe wakoze subscribe reka nkubwire ngo uruwa gaciro kuri twe na utarakora subscribe kora subscribe ukore kunzogera kugira ngo uzajye usho kugenda ubona amakuru yizewe kandi ujya bonere ku gihe munyemerere dukubite tubangura ngira ngo titre mwayibonye titre iravuga ngo ntabwo warya amafaranga ya equipe ya APR Football Club ngo bikugwe amahoro amazina ye yitwa Frank uyu nguyu yamenyekanye ku izina rya Jangwani cyangwa se Jangwanovic akaba ari umuvugizi w'abafana ba equipe ya APR Football Club uyu Jangwani abarizwa muri fan club yitwa Intare za APR Fan Club uyu Jangwani rero yatangiye kumenyekana guhera mu mwaka wa 2023 akoresheje imboga nkoranyambaga n'ibitangazamakuru bigiye bitandukanye by'umwihariko ibikoresha urubuga rwa YouTube uyu nguyu Jangwani numwe mu bantu bagiye bagaragaza ko yihebeye cyangwa se ko akunda equipe ya APR Football Club ndetse dore ko Jangwani numwe mu bantu navuga ngo abagiye bafasha equipe ya APR Football Club haba mu buryo bwo gukora mobilisation cyangwa se bwo kwegereza abafana ikipe yabo dore ko uyu Jangwani numwe mu bantu bifashishwaga n'ikipe ya APR Football Club kugira ngo abe yabafasha mu bijyanye no kuba yahamagarira abafana b'ikipe kwitabira imikino igiye itandukanye nekereza ko haba equipe ya APR Football Club haba ubarizwa muri Mukeba ubwo ndavuga equipe ya Rayon Sport kumanuka kugera ku equipe zo mu ntara twavuga Amagaju Etincelle na za Marine nekereza ko nta muntu numwe ubarizwa mu mupira w'inyarugenge utazi iri zina Jangwani cyangwa se Frank dore ko numwe mu bantu bazanye debate mu bijyanye n'itangazamakuru dore ko burya uyu Jangwani ndetse na mugenzi witwa Wasiri uyu Wasiri akaba ari umuvugizi w'abafana ba equipe ya Rayon Sport amakuru ahari rero nuko uyu nguyu Jangwani yamaze gutabwa muri yombi n'urwego rw'igihugu rw'ubugenzacyaha RIB amakuru ahari rero nuko uyu Jangwani akurikiranyweho kuba yaranyereje cyangwa se kuba yarakoze ibijyanye nk'ubujura muri equipe ya APR Football Club hanyuma yuko muri equipe ya APR Football Club hari kwamo audit cyangwa se igenzura basanze hari amafaranga amwe namwe yagiye yishyurirwa abafana ndetse n'abandi bantu bagiye batandukanye kandi atari abakozi ba equipe ya APR Football Club mu gihe itegeko rivuga ko umuntu wishyurirwa ari umuntu ubarizwa muri equipe cyangwa se ari umukozi wa equipe bihoraho bitandukanye no kuba rero umuntu ari umufana iyo umuntu ari umufana ari umuvugizi w'abafana ntabwo aba ari umukozi wa equipe rero muri audit iri ko muri equipe ya APR Football Club dore ko hasanzwe hari miliyari irenga y'amanyarwanda yaburiwe irengero cyangwa se yakoreshejwe mu buryo bw'uburiganya aha rero nibwo izina Jangwani cyangwa se Frank ryajemo hanyuma yuko audit ikozwe hagasangwa hari amafaranga amwe namwe yagiye yoherezwa kuri uyu nguyu Jangwani cyangwa
se Frank ariko akoherezwa aya mafaranga atari umukozi wa ekipe. Ibi rero nibyo byatumye uyu Jangwani ahita kurikirwa n'ubutabera kugira ngo asobanure inkomoko y'aya mafaranga icyo bayamuheraga, ndetse dore ko muri ayo mafaranga harimo nk'amatike y'indege yagiye yishyurirwa ajya muri za Misiri, za Tunisia ndetse n'ahandi. Ibi rero bakamubaza dore ko harimo hoteli yagiye yishyurirwa. Ibi rero Jangwani akaba ari byo arimo arakurikiranwaho n'urwego rw'igihugu rw'ubugenzacyaha kugira ngo asobanure icyo yari ashinzwe muri ekipe ya APR Football Club ndetse n'icyo ayo mafaranga bayamuheraga. Nshuti bakunzi ba ibyegeranyo Impaya, reka mbashimire mwe tubana umunsi ku munsi. Reka nkubwire ngo kora subscribe ukore kunzogera kugira ngo uzajye usha kugenda ubona amakuru yiziwe kandi uyabonere ku gihe. Ndagushimiye cyane.